Ni kari uchi ane kuri chano uyu munsi nejejwe no kubakira kandi niba ari bwo bwa mbere uje kuri chano yacu ntiwibagirwe kusubscribinga ndetse like comment ndetse usharinge ni video ku nshuti zawe kuri social media yawe bizanshimisha cyane. So uyu munsi rero nkuko mwabibonye tugiye kuganira niki n'utuhe tuntu dutoya ushobora gukora kugira ngo ushimishe umugabo wawe cyangwa se umu boyfriend wawe. Waba wicara wibaza uti niki nakora kugira ngo nshimishe umugabo wanjye, kugira ngo munezeze, kugira ngo nshimishe umu boyfriend wanjye. Wibajije ibibazo byinshi cyane, warabibuze. Muri make hari utuntu dutoya dutoya muri rusange usanga abahungu cyangwa se abagabo bakunda. So muri make rero ndagira ngo mbabwire uko mbyumva njyewe. So nawe niba ufite uko ubyumva aho hasi muri comment umbwire nawe nicyo utekereza gishobora gushimisha umugabo, utuntu dutoya gusa ushobora gukora ukabona umutima we urawutwaye wose, ukabona roho ye wifite mu kiganza. So utwo tuntu rero ntabatsindiye, reka ndukoreho mbabwire uko tumeze. Ikintu cya mbere navuga ahangaha ni inseko yawe. Banyarwandakazi, murabizi ko tugira inseko idasanzwe, tugira inseko nziza cyane. Iyo ukundanye n'umusore cyangwa umugabo, akenshi inseko yawe niyo ibakurura. Rero iyo usetse utagira ya sura iba ifunze cyane, ugahorana umucyo mu maso, wamubona akabona ko umeze nk'izuba, umeze donc akabona yuko kabisa stress muri we irarangiye yose kubera iyo nseko yawe. Ikindi kintu rero navuga ahangaha niyo urimo uraganiriza umukunzi wawe cyangwa se umugabo wawe, amaso yawe ntarebe iruhande, ntugire ya masoni, murebe mu maso, habeho eye contact. So, amaboko yawe ukayashyira ku bitugu mukaganira, cyangwa se mwicaranye mukarebana akana ko mu maso. So, ni ibintu bibashimisha kuko babona yuko uri gufokasinga cyane ijana ku ijana ubatega amatwi. So, kuganira murebana mu maso ni ikintu gitoya kandi gishimisha abahungu. Ikindi kintu navuga niyo utunguye cyangwa se ntazi aho bivuye ukamukoraho atazi aho bivuye, mwicaye muri salon se uti oh chérie urashaka ko nkuvanamo amasogisi, cyangwa se ntubimusabe ukabona gusa biri muri wowe ukamukuramo amasogisi, akabona umukuyemo se ishati, akabona se utangiye kumushima mu mutwe. So utuntu nk'utwo ngutwo ku touch yoroshye utazi aho iturutse. So, ni ikintu kibashimisha. Ikindi kintu navuga hano ni ukumuhobera. Guhoberana ni ikintu kinezeza cyangwa se gishimisha cyane abasore cyangwa abagabo. Akava ku kazi, guys, nta kumubwira uti karibu mu nzu gusa, ibyo ntabwo bihagije. Mwegere, habeho uko guhura, umuhobere, umubwire uti I missed you, niriwe mu rugo cyangwa se nanjye mvuye ku kazi nari nagukumbuye. Ukamwereka nk'uko ubona abana baza birukanira umubyeyi, ikintu cya mbere bakora ni ukumuha hugs, ukabona ko bamwishimiye. So, n'umugabo cyangwa umusore nawe aba akeneye urwo rukundo. So, mwegere, umuhobere, umubwire uti wiriwe gute, akazi kiriwe gute. Akenshi baba bafite na stress biriwe ku kazi, guys, ntabwo mwamenya ubuzima baba barimo, usanga batukwa, usanga bahabwa akazi kenshi cyane. Ariko iyo atashye akumva yuko agiye kuruhuka, agiye guhura nawe, ukamuha hugs. So, icyo ni ikintu gituma umutima wabo bamererwa neza cyane. So hugs ni ikintu cyiza cyane gituma urukundo rukomera cyane. Ikindi kintu gishimisha cyane abasore cyangwa se abagabo, niyo mwicaye mugatangira kuvuga udufuti cyangwa se mutangiye kuvuga udustori twa kera, ugatangira kuzana uti uribuka uburyo byagenze, uburyo wazaga iwacu sometimes bakaguca amazi ariko batazi ko tuzahura, uburyo udustori nk'utwo ngutwo turibuka, tujya kuri restaurant bakatuzanira icyayi, twasabye fanta mukaseka, utuntu tw'udustori tuvuye hirya no hino utazi aho biva. So ukabizana tu ibintu bidafite, I don't know, udustori tubashimisha twa kera mwabayemo, ubuzima mwabayemo ukatugarura. Ni ikintu kibashimisha cyane, kibagaragariza yuko for real you care for them. How come
ucibuka utwodustori nkutwo ngutwo. So udustori twa kera gerageza utugarure aho kugira ngo mwicare muri kuri za telefone ubona buri muntu wese ari bize. Garura utuganiro twa kera mwibukirane uburyo mwahuye twicaye muri bisi se niho mwakubitiranye turi ku rusengero se waricaraga ufata mikrofone uririmba nakubona nkumva ndi gutsitsira muri njyewe se numvaga mbese ntameze neza nifuza kugira ngo nzakubone. Nakubonaga uri muri ya voiture nkavuga ni my God nzakugeraho ne, ariko finally turi kumwe. So, udustori nk'utwo ngutwo katugarura muri foyer yanyu cyangwa se muri couple yanyu ni ikintu cyane gishimisha abasore cyangwa se abagabo. So garura udustori uzambwira uko byagenze. Abasore kandi bakunda utuntu dutoya ushobora kubukora tukabanezeza, haba kwiyitaho wowe, ukora isuku kuri wowe. So ni utuntu dutoya ugomba gukora buri munsi. So iyo baje bagasanga wiriwe mu rugo for example, bagasanga ufite isuku ihagije kuri wowe, ukamwakirana urwo rugwiro, abona yuko ukeye, haba indani mu mutima ndetse n'inyuma. Ni utuntu tubashimisha cyane iyo babonye yuko ubakiranye isuku muri wowe, haba indani ndetse n'inyuma, wiyitaho, wambaye neza. So kuvuga gusa yuko uzambara neza, yuko ugiye gusohoka, ugiye guhura n'inshuti zawe cyangwa ugiye ku rusengero. Guys, niyo yinjiye mu rugo akimara gufungura urugi akabona usa neza, urakeye, ndakurahiye, azagumaho ngaho, azavuga ati this is my girl, I'm not gonna go anywhere. She is mine. So, utwo tuntu ni utuntu tubakoraho cyane, tugatuma every single day baguma iruhande rwawe, ntumenye why. So, ni utwo tuntu dutowe. Ikindi kintu niyo ufite ikibazo. Iyo ufite ikibazo, umusore cyangwa umugabo, nta kintu kimushimisha nko guhabwa kumva yuko muri we ari capable yo gukemura icyo kibazo, aho kugira ngo ukijyane hanze y'urugo rwanyu cyangwa se ukijyane mu nshuti zawe ubabwira ibibazo mufitanye n'umugabo cyangwa se umukobwa. Ni byiza yuko ubimuhereza we mwembi nk'uko mwahuye, nta muntu uri hamwe namwe, mukaba ari mwe mwikemurira icyo kibazo. Ni ikintu kibashimisha kandi kikabereka yuko mu by'ukuri ubitayeho, mu by'ukuri ubahaye agaciro undi muntu uwo ari we wese atagombye kubahereza. So niba ufite ibibazo, niba ufite struggle, go ahead ganiriza umukunzi wawe, bimubwire, mubicacagure aho muri mu nzu yanyu, aho kugira ngo mujye kubicacagurira hanze y'urugo rwanyu, kuko ntabwo uzi umuntu ujyaniye ibiri guhita byose uko biraza kumera nyuma yo kuvuga ibyabaye byose. So bakunda utwo tuntu yo kubazanira ibibazo waba ufite ibyo ari byo byose, kugira ngo babone yuko bari capable yo gukemura icyo kibazo. Abahungu kandi bakunda yuko muhurira mu gikorwa kimwe mwembi mwishimiye. Urugero, niba mugiye gutembera se muri siporo, mugafata amagare mwembi, so mukajya gutembeza, so mukabona ko muri muhuriye mu gikorwa mwembi mwishimiye, mukabona umwanya wo kuganira, mukavuga buri kintu cyose. So iyo activity yonyine mwahuriyemo kandi ifite akamaro kuri mwembi, ya ni ikintu nacyo gishobora kuba kibashimisha. Ikindi kintu rero navuga hano cyongera gushimisha abahungu, niyo babonye support iturutse ku bakopine babo cyangwa se ku mugore wabo. Iyo urugero uzi ko umugabo wawe akunda gukina games, ni urugero nkunda gutanga cyane, cyangwa se ikindi gikorwa, cyangwa se akunda gukora imirimo itandukanye, navuga nko kujya kwirukanka, navuga nko ibikorwa bitandukanye muri make, uzi neza ko umuhungu akunda cyangwa umugabo akunda, ukabimushyigikiramo, ni ikintu kibanezeza kandi ni gitoya cyane, ariko usanga kibanezeza cyane iyo babonye yuko nawe ubwawe wateye intambwe, washyigikiye icyo gikorwa barimo barakora. So niba uzi yuko umuhungu wawe akunda gukina game, icarana hamwe nawe, umushyigikire, umwereke yuko nawe ukunze uwo mukino, apana gusa kubimwereka kandi bitakurimo, ahubwo nawe gerageza ubikunde. Burya iyo wakunze ukunda
na buri kintu cyose uwo muntu aba afite. So numushyigikira mu bikorwa akora ibyo ari byo byose, haba hari mu kazi, haba hari amagame akunda cyangwa se ibindi bintu bitandukanye ubona yuko umusore wawe cyangwa umugabo akunda, nubimushyigikiramo ni ibintu bizamushimisha cyane kurusha ibindi byose wamukorera. So nibyo ngibyo nari ngiye kubaha uyu munsi. Ukoreye umusheri wawe ibintu uzi neza ko ari bitoya kandi bimushimisha ntakabuza, ndetse n'ibinini wabikoraho, kuko ikiruta byose iyo wakoze ku kantu gatoya nuko uba ufite koko urukundo ruri muri wowe, kandi n'ikinini ntakabuza ushobora kugikora kugira ngo umwereke yuko umukunda ubuziraherezo. So nawe rero niba ufite ibitekerezo by'utuntu dutoya ushobora kuba utekereza twashimisha umugabo cyangwa umuhungu, ngo hahere ugari aho hasi muri comment uduhereze nawe ibitekerezo uko ubyumva. Murakoze cyane, Imana ibarinde aho muri hose, nawe ubutaha. Bye bye.